Bene data bakundwa muri Yesu Kristo. Mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana kandi nsaba abantu bose bakurikiye tubashake TV yuko mwagerageza gushyiramo imbaraga mugakurikira ubutumwa bwacu kuko iyi TV yashyiriweho kugira ngo dushaka abazimiye tubazane kuri Kristo. Amazina rero nitwa Gatera Jean Claude, ndi umupastori mu itorero Anglikani y'u Rwanda, ndi umugabo ndubatse, mfite umugore umwe n'abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Mbere yuko dusangira ijambo ry'Imana, reka tubanze dusenga Imana, dusengere ino jambo kugira ngo umwuka w'Imana amanuka azabane natwe. Mana yo mu ijuru, mu izina rya Data wa twese, turagushimye kandi turaguhimbaje, tugushimiye kuri Imana igira neza, tugushimiye kuri Imana y'urukundo, utwitaho uko bwije uko bukeye, turagushimiye ko wabanye natwe muri aya mezi tumaze, turi mu bihe bitoroshye, mu bihe bya coronavirus. Ariko turagushimye Imana kuba tubaye hafi ukaturinda twa tukiri bazima, izina ryawe rihabwa icyubahiro. None uyu mwanya tubonye wo kugira ngo dusangire n'abakristo n'abanyarwanda ijambo ryawe, reka tugusabe kugira ngo uzubane natwe umwuka wera abane natwe tuyobore kandi adusobanurire, kandi iri jambo ntirice mu gutwi ngo rihinguke mu kundi, ahubwo iri jambo rifate ku nkomanikizo z'imitima yacu. Ubane natwe turabigusabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Nagira ngo tudatinza cyane dusangire ijambo ry'Imana, dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya gatanu, turasoma duhereye ku murongo wa 15 tugeze ku murongo wa 17. Haravuga ngo nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge, mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Nuko ntimukaba bapfu, ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka. Yesu ashimwe cyane. Pawulo abwira Abefeso, yabwiraga abakristo bari bameze kumenya ijambo ry'Imana, ariko hamwe n'ubutumwa yari amaze kuvuga, kuko yorebye mu bice bibanza ukabona uburyo ababwiye ko bakwiriye kugira umwe bwo kwizera, akababwira ko bakwiriye kwizera Yesu Kristo, akababwira uburyo bakwiriye kwitandukanya n'uburyo bakwiriye kwirinda ibijyanye n'ubuhenebere. Arangije ababwira amagambo, arababwira ati noneho rero ubwo mumaze kumenya ijambo ry'Imana, nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge. Yesu ashimwe. Icyo nicyo kidukwiriye nk'abakristo muri iyi minsi, yuko dukwiriye kwirinda uko tugenda, tutagenda nk'abatagira ubwenge. Bene data, abantu benshi muri iyi minsi barimo baragenda uko bishakiye. Umuntu arahagarara adakwiriye guhagarara, aravuga ibyo adakwiriye kuvuga, arakora ibyo adakwiriye gukora. Nibyo Pawulo yabwiraga Abefeso, aravuga ngo nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge. Muri ibi bihe turimo bya COVID-19, leta yatubwiye ngo tugume mu rugo. Leta nziza itwifuriza ibyiza nk'abanyarwanda, nk'abakristo, batubwira ngo amateraniro mu rusengero n'abahagaze, kiretse izemerewe gufungurirwa babonye uburenganzira, nabyo bije vuba. Ariko
twari tumaze amezi arenga atandatu turi mu rugo dusengera mu mago yacu dusengana n'imiryango yacu ariko muri iki gihe abantu benshi bavuye mu byizerwa abantu benshi bagiye mu biteye isoni abatinyaga kunywa abatinyaga gusambana babonye umwanya harimo n'abaririmbyi harimo n'abasomaga ibice harimo n'abaravuga butumwa kubera ko byagaragaye yuko ubukristo bwabenshi mugari ushingiye kubaho mu rusengero ubundi bwari bushingiye kuba babari hari abaririmbyi ariko reka mbabwire bene data mbere yuko tuba abaririmbyi mbere yuko tuba bavuga butumwa mbere yuko tuba abanyamasengesho dukwire kuba abakristo bakiriye Yesu kuko uwakiriye Yesu ufite Yesu muri we iyo agiye guca inzira zitari zo aramubwira ngo sigaho iyo hari ibyo agiye kuvuga aramubwira ati sigaho Yesu ashimwe nibyo Pawulo yabwiraga Befeso aravuga ngo nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo mugende nk'abanyabwenge haleluya ibyo nibyo bidukwiriye nk'abakristo ntabwo dukwiriye kugenda nk'abatagira ubwenge ahubwo dukwiriye kugenda nk'abafite ubwenge kandi ufite Yesu muri we ni umunyabwenge uwo ngo warahirwa Yesu uba muri we ni umuyobora Yesu uba muri we ni umutegeka ibyo akwiriye gukora Yesu uba muri we ntabwo ahatirwa gukora umurimo w'Imana kuko Yesu aramubwira ngo nibyo ngibyo umurongo wa 17 aravuga ngo nuko nimukaba bapfu ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka reka mbabwire bene data mukurikiye tubashake TV dukwiriye kuba abapfu kubyaha ariko kuby'Imana tukaba abanyabwenge nibyo Paul avuga ngo nimukaba bapfu ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka ibyo nibyo bidukwiriye yuko dukwiriye guhirimbanira yuko dukwiriye gushakashaka yuko dukwiriye kumenya ibyo umwami wacu ashaka tugakora ibyo ashaka tugakora ibyo ashima wagenda ukumva bikurimo waba uri muvuga ukumva bikurimo wari umuganira n'abantu ukumva ijambo ry'Imana rikuzuyemo ukumva icyo guhuguza abantu ukumva urimo urashakashaka kumenya ukumva urimo urashakashaka gusoma ijambo ry'Imana kugira ngo ubone icyo uhuguza abandi ibyo nibyo bidukwiriye ntabwo dukwiriye kuba abarokore bo mu rusengero ntabwo dukwiriye kuba Kristo mu rusengero ahubwo dukwiriye kuba abarokore no hanze y'urusengero turi mu mago yacu aho dukorera imirimo itandukanye muri business zacu aho naho dukwiriye kubwira abantu yuko Yesu agira neza yuko Yesu adukunda nubwo turi mu bihe bikomeye bya coronavirus mukwirinda ariko dukwiriye kubwira abantu nubwo bimeze gutya yuko Yesu ariho ivyo nivyo bidukwiriye bene data ndabinyiga ku bw'Imana tutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo tugende nk'abafite ubwenge urahura n'umuntu wari umuririmbyi agatinya no kubwira ngo Yesu ashima umuntu wari umuvuga butumwa uzi ko agoraga imirimo mu rusengero agatinya kubwira ngo Yesu ashima ariko nubwo isengero zifunze ntabwo bibira zifunze nta nubwo batubujije gusenga ahubwo babujije amateraniro mu mago yacu ikiri cyo gihe cyo kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana n'imiryango yacu
iki nicyo gihe cyo kugira ngo duhamye Yesu. Hari abantu benshi bakeneye kumenya Yesu. Nubwo bimeze gutya ariko tukababwira ngo Imana iracyariho. Yesu hari amagambo yavuze meza mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo mu gice cya 25. Yaravuze ngo dukwiriye guhora twiteguye kuko tutazi umunsi wacu cyangwa igihe umwami wacu azaziraho. Bene data, turi mu bihe birushya, ariko abantu bibwira ko turi mu bihe bigoye n'ibindi bizaza, kandi si ibi byonyine bigoye. Ariko twebwe icyo dusabwa ni uguhora twiteguye kubera ko tutazi umunsi umwami wacu Yesu Kristo azaziraho. Aya magambo Yesu yavuga ku bakobwa 15 b'abanyabwenge n'abandi 5 badafite ubwenge babapfu, bibiri bita bapfu, bose bari bararitswe, bari batumiwe, ariko 5 bo kubera ko bararitswe ko byari gushoboka yuko ubukwe bwari gutaha nimugoroba cyangwa bwari kuba nijoro, umukwe ari kuza nijoro, bo bigira inama mu mutima, umwuka w'Imana arabayobora, barangije amatabaza yabo bayashyiramo amavuta, barangije bitabira ubutumire. Abandi 5 b'abapfu, Bibiliya ni kibita, bo bajyana amatabaza yabo atarimo amavuta. Baragenda amasaha arahinduka y'umukwe kugeza aho bibaye nijoro. Atinze kuza, Bibiliya iravuga ngo barahundikira, barasinzira nk'uko natwe tujya dusinzira iyo tumaze kunanirwa. Basinziriye bumva umukwe araje. Umukwe aje, babandi 5 b'abanyabwenge bo baboneza amatabaza yabo, niko Bibiliya ivuga. Barangije bajya gusanganira umukwe. Babandi 5 b'abapfu bo bafasha amatabaza ya matabaza yabo arazimata. Bagerageje gucana bagacana kazima, bagerageje gucana razima, babwira babandi b'abanyabwenge bati mwaduhayeho. Abandi barabwira bati reka Dani muje kwigura yanyu. Baragenda bajya ku iduka rya mbere basanga ryakinze, bajya kurindi basanga nahari, bajya kurindi barakomeza barakomeza, aho bazagarukira basanga umukwe yakinze. Barakomanga tidukingurira, aravuga ati oya, ntabwo ari giye wakinze. Niho Yesu yababwiraga ngo mukwiriye guhora mwiteguye kuko mutazi umunsi cyangwa igihe umwami wacu Yesu azaziraho. Bene data, nagira ngo mbabwire ngo nubwo turi mu bihe bigoye ariko hahirwa uwo umwami wacu Yesu Kristo azasanga ari maso. Iki ni igihe cyo gusenga, iki ni igihe cyo gushaka ubwiza bw'Imana, iki ni igihe cyo gushaka mu maso h'Imana, tukagerageza gushaka mu maso h'Imana, tugashaka kugeza tubonye Yesu Kristo. Ndabinginze rero kubwo imbabazi z'Imana, tureke kugenda nk'abatagira ubwenge, tugende nk'abanyabwenge. Leta iratubwira ngo tugume mu rugo, tukarabe intoki, n'ibindi. Ariko usanga tubikora kubera amategeko, usanga tubikora kubera ko babiduhase. Inyamara ntabwo tuzi ko kubikora ari inyungu zacu. Ndagira ngo rombasabe
bene data tugende nk'abanyabwenge tutagenda nk'abatagira ubwenge. Iyo usomye Abalewi gatandatu, Abalewi igice cya gatandatu umurongo wa gatandatu, Abalewi igice cya gatandatu umurongo wa gatandatu haravuga ngo umuriro wake ku gicaniro urudaca ntugasinzire. Ibi nibyo bidukwire bene data. Iki nicyo gihe cyo kugira ngo dusenge Imana twongere twenyegeze. Ntabwo ari igihe cyo gucika intege, si igihe cyo gusubira inyuma, oya. Ahubwo ni igihe cyo kongera kwenyegeza, ni igihe cyo kongera gusenga, ni igihe cyo kongera gushaka mu maso y'Imana. Ijambo ry'Imana niko ritubwiye. Umuriro wake ku gicaniro urudaca, umuriro wake ku gicaniro ubudasiba, umuriro wake ku gicaniro buri gihe ntugasinzire. Bene data, reka mbasabe. Hari benshi basubiye inyuma, hari benshi bacitse intege, ariko we nimba ugihagaze, nimba ugikomeye, komeza abandi. Nimba ugifite amavuta yo gusenga, senga, kuko benshi bacitse intege. Gerageza guheka, wiha umubare runaka abantu mwafatanyaga, abantu mwajyaga muhurira mu rusengero. Uyu munsi mutakibonana, uri musenga mu rugo iwawe cyangwa mu rugo iwanyu, cyangwa ubonye n'ubundi buryo bwo gusenga, gerageza guheka abantu runaka uziko basuye inyuma. Iki nicyo kidukwiriye, ni nayo ntego ya Tubashake TV. Kora umurimo wawe kandi rukora neza, Imana izaguhe. Reka tureke gusinzira, dufata umwanya dusome ijambo ry'Imana, twongere turisome hanyuma tunasenga Imana. Imana yo mu ijuru izatugirira neza. Nubwo COVID iriho, ariko izarangira. COVID yo izarangira, ariko Yesu we ntarangira. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Ndagira ngo mbasabe umuriro wake ku gicaniro. Buri munsi ntugasinzire. Aya magambo niyo numvaga nshaka gusangira namwe. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Kandi mbasaba kugira ngo wumvishe rino jambo urisangize n'abandi, kugira ngo izina ry'Imana rikomeze rihabwe icyubahiro. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Shalom, shalom. Reka dusenge. Mana Data, mu izina rya Yesu Kristo, turagushimye kubw'aya magambo meza uduhaye. Twumvishije amagambo menshi yuko dukwiriye kutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo dukwiriye kugenda nk'abanyabwenge. Kandi ijambo ryawe dusorejeho riratubwiye ngo umuriro wake ku gicaniro ubudasiba ntugasinzire. Reka tugusabe kugira ngo natwe nk'abakristo muri iki gihe uduhe kugira umwete, uduhe kugira imbaraga zo gukomeza gucana umuriro kugira ngo ntuzime. Ukomeze kubana natwe rero, kandi Imana iri jambo ritere mu mitima yacu kugira ngo ribashe kugirira akamaro ubugingo bwacu. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Kandi umugisha w'Imana Data wa twese, Umwana n'Umwuka Wera akomeze kubana namwe. Umugisha w'Imana ugumane namwe. Umugisha w'Imana we mu gihugu
uhere none ukageze iteka ryose. Amen.